Ndagushuhuje wowe udukurikira nkuko bisanzwe uri kumwe nanjye Aimable. Ese wari uzi ko application ya Zenda ushobora kuyikoresha udownloadinga status za WhatsApp, udownloadinga video kuri Instagram, kuri Facebook n'ahandi hatandukanye? Tudatinze reka turebe ukuntu twabigenza. Tuzaza muri application ya Zenda. Tugera muri application ya Zenda dutegereze kwifunguka. Imara gufunguka uzaza hano hasi handitse social, ahantu ndi kwerekeza agafureshe nawe niho uzajya ujya. Shaka kudownloadinga stati, ndaza hano handitse status, nzano handitse status. Urugero nk'iyi status narebye, ndaza hano hasi handitse download. Urabona hari imbere ya delete, inkora kuri download ifoto buriya yisevinze muri telefoni yanjye. Nshaka kudownloadinga ikintu runaka kuri Instagram, rero nabwo nzakanda kuri Instagram. Inkanda kuri Instagram nzategereza ifunguke. Gereza ifunguke. Ubu nshaka kudownloadinga nk'iyi foto nahitanjya hano. Kanda kwa kaka kantu gatukura kai downloading, uriya iri kwi downloading. Ubona ko ifoto ngiye hano yamaze kwi downloading. No kuri Facebook naho rero ushobora kujyaho gutya, ubona ko ngukiye kuri page yanjye. Ushobora kujya kuri Facebook ukamfollowinga kuri page yanjye Aimables. Tugaruke tujye hano dukunda kurebera ama video. Ninza kuri video nzahita nza hasi hano hano handitse share, kande kuri share. Imara gukanda kuri share nzaza hano hasi ahantu handitse kuri copy link, nkore copy subire muri Zenda. Imara gusubira muri Zenda nzaza nkande hano ahantu handitse paste and download, hakore ntegereze kugira ngo unahanditse analyzing. Aha, urabona ko rero video yageze muri telefoni yanjye. Nubu buryo rero wakoresha ukaba wabasha kudownloadinga ibintu runaka ku izi mbuga nkoranyambaga ukoresheje application ya Zenda. Wenda mwayikoreshaga mu hanahana amafayiro hagati y'amatelefoni yanyu n'ama application n'ibindi. Ushobora no kuyikoresha rero unadownloading ibintu runaka kuri social media. Urabona ko akari akantu k'ingenzi. Kora subscribe kugira ngo video nk'izi ubutaha zitazajya zigucika.